Jesca, God bless you. Rita, nawe wabuza n'umuntu wakoze umurimo udasanzwe cyane muri concert. I'm very sure ko Jesca araza kubivuga. Ya Prosper iravuga ngo umugambi w'Imana ni mugari ku buzima bwa muntu. Wa munsi duhurira muri practice utiririmba nkikangamo sinari nzi ko ari Imana igiye guca ngo igeze kure icyo yashize muri nge. Warakoze kunkunda umunsi wa mbere kubwira ngo ndumva nahimbye indirimbo wasetsemo ko kutarunzi ariko ntiwanyirengagiza utuzaze kare muri practice uririmbe numve. Wakomeje kuntera imbaraga mafi nta ndirimbo nshya n'ijambo ryatumaga nkunda gusenga ngo mbone izindi ndirimbo. Sinakwibagirwa inshuro wansabiraga uruhushya mu rugo ngo tujyane mu ivugabutumwa. Warakoze ku bwa byose. Duha amashyi menshi cyane Prosper. Murumva ko yagize uruhare rukomeye cyane mu buzima bwa Jesca. Nukuri twarenza aho ngaho uyu munsi ntabwo twari kuba turi kumva ziriya ndirimbo. Thank you very much man of God, uri umugisha cyane. Rita turakwakiriye mumukomera amashyi. Rita nguriya mumukomera amashyi cyane. Jesca ngaho mubwire. My sister, aunt of my babies. Sinzi amagambo nakoresha ngo muvugeho neza, gusa warakoze kuba muri nge. Ibi wasanze nsa n'uwabivuyemo ariko utiwoya, ariko sisi twabitegura kandi byakunda. Wabaye nk'unkangura turabitangira none sisi see what God has done. Abawe babaye abanjye, abanjye babaye abawe. Sis ubitse imbaraga zanjye nyinshi. I love you more. Duha amashyi menshi cyane Rita. Amashyi menshi cyane n'ukuri. Amashyi yanyu ntabure. Hallelujah. Ese mwambwira amen basi mwumva ko muhari. Hallelujah. Alright, Christian nawe ngwino egera hafi rwose. Egera hafi Christian ahantu uri ndabizi uri kwirukanka ariko ngwino Christian. Mu gihe Christian ari kuza, niba ari kure undi muntu yifuje gushimira nakara ko mu maraye. Hey, somebody say glory. Umugabo we mwiza. Okay, Christian yaje. Vango kuko Imana idakiranirwa ngo ibagirwe imirimo ntizibagirwe umwanya wose watanze ku bwanjye. Warakoze kunyizera, warakoze kugumana nanjye. Urabishoboye, bizakunda kandi bizagenda neza. Niyo magambo iteka wambwiraga none dore byabaye. Warakoze ku bwa buri kimwe. God bless you Christian. Dukomera amashyi menshi cyane Christian. Ni umugisha nawe mwabyumvishije kandi mu makuru numvise nuko yafashije Jesca cyane. Twamongera andi mashyi menshi cyane. God bless you. Undi muntu rero ni Rudasumbwa ngaho muvuge rero. Ari kumwe n'abana bintu ubutumwa bukubiye hamwe kubareba hariya. Avango nibyo koko ni Imana isezeranya yarangiza igasohoza. My husband we rufunguzo rw'imigisha yanjye. Nibuka neza umunsi nkubwira ibijyanye n'umuhamagaro wanjye uko mba niyumva. Warambwiye uti ibyo biroroshye, nzagushyigikira kugeza ku mwuka wanjye wa nyuma. Sinzi impamvu mumuha amashyi rwose nta kibazo. Nukuri muyamuhe menshi cyane. Sinzi impamvu Imana yashatse ko uyu munsi uba udahari ngo nereke isi ko nahiriwe. Warakoze kunyumva, warakoze gutanga byinshi ngo imitima ya benshi ihembuke. Mwarakoze bana beza kumbura mukihangana kumpamagara mutimama humura tumeze neza. We can't wait for the concert. May God bless you. God bless you. Thank you all. Munyemere twongera andi mashyi menshi cyane ku bantu bagize uruhare rukomeye cyane mu buzima. Come on guys, twakongera amashyi yacu. God bless you. Alright, nababwiye ngo turacyafite abantu badasanzwe kandi bumugisha cyane. Munyemere muri aka kanya twakire Ministries n'amashyi menshi cyane. Twarenza ngo twakira Ministries. Karibu. Twabongera amashyi yanyu ari he? Come on church, come on. Amashyi yanyu. God bless you. Ikoze Ministries. Amen. Hallelujah. Barimo baza reka turambure ibiganza banezerewe Imana.
twakomera Imana yacu amashyi menshi arabishoboye. Amen. Yesu abagire neza. Tunejejwe no kuba ngaha muri iki gitaramo kandi twagabanye ndetse natwe kubyo Yesu yaduhaye tugiye natwe kubibasangiza. Harababyiteguye. Icyiza amagambo y'Imana n'ibyiza by'Imana nta buryo bihaga ngo avuge ngo ndahaze ku buryo nimunyongera ibindi ndagira ikibazo. Oya, iyo bije ari byiza biraza bikongera ku bindi byiza bikongera ku bindi byiza ugakomeza kumva gusa unyotewe. Ni byiza rero bahaye ikaze muri uyu mwanya wa Ministies kugira ngo dufatanye.
Ese twavugira Imana impundu nyinshi cyane. Murasa neza n'ukuri. Reka tuyimbaze Imana.
tugiye kwakira abantu bandi badasanzwe mubakunda mu ndirimbo nyinshi Manurera True Promises is in the house. Aha ariko mbere yuko baza bakiri kwipanga munyemerere twakire tubanza dushimire Allah Ministries. My God ndikwahagira kuri ko mvuye kubyina bidasanzwe. God bless you one more time for Allah Ministries. God bless you. Munyemerere nakire Jesca aze vuba as the woman of God. True Promises bari kwitegura kuko nibo bagiye kudusoreza show. Gira mugenzi wangu uyu mwanya ni wawe. Uyu mwanya uri hano ni wawe mubwire rwose. Muze kuza dutarame mwegere hafi tubyine dushimire Imana ku restoration worship experience. Ese mwagize ibihe byiza? Mwagize ibihe byiza? God bless you. Jesca, the woman of God, aza. Munyeme twongere tumukunde dutegura ibihe byiza. Come forward, beautiful, come. Ngwino. Come here. Hano. Tubigendanemo neza. Hallelujah. Media team, are you ready? Media team, over to you. Media team, True Promises bari kuza, bari kwitunganya rwose. Media team, over to you guys. Yesu ashimwe, ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, nimugire amahoro. Nitwa Gabin, ndabatware, nkaba ndi umutware wa Jesca mu cyubahiro. Munyemerere mfata akanya gatoya, shimira Imana, ndetse namwe bashimire bwo kuza kudushyigikira muri uyu mugoroba udasanzwe wo kongera kubakwa n'Imana. Ndashimira Imana itugejeje kuri uno munsi ikawusohoje. Ndashimira Imana yuko ari Imana ishishikarira gusohoza icyo yavuze. Icyubahiro n'ikibi cyayo. Ndashimira Imana gushyigikira ababyeyi umubiri ndetse n'ababyeyi bacu mu buryo bw'umwuka. Ndavuga apostles, bishops, pastors n'aba-evangelists muri kino cyumba. Imana ibahereze umugisha mu bwitange bwanyu ndetse n'indero yanyu nziza itumye tugira kuri uno munsi. Imana ibahereze umugisha. Ndashimira coordination team, ndashimira abaririmbyi, ndashimira abacuranzi, ndashimira abaterankunga b'iki gikorwa, ndashimira buri mwese bakunzi b'umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana mwicaye muri kino cyumba. Imana ibahereze umugisha. Atari ku bwanyu bino bikorwa ntibyari kugerwaho, ariko ndabashimira ubwitange n'imbaraga no gushyigikirana bibaranga, bikaba bitumye tugira ku mugoroba mwiza wo kuramya Imana. Imana ibahereze umugisha. Ndashimira igihugu cyacu, by'umwihariko ndashimira inzego z'umutekano ku bw'inkunga yabo ku migendekere myiza ya kino gitaramo. Imana ibahereze umugisha kandi ikomeze kubaha ubwenge n'imbaraga. Munyemerere mfate n'umwanya soze shimira umufasha wanjye nkunda cyane. Amashyi yanyu please. Ndashimira Imana ikugejeje kuri kino gikorwa cyiza. Zari inzozi zacu muri iyi myaka 10. Twabitekereje kenshi, twabiruze kenshi, ariko Imana ishimwe kubisohoje. Ndagushimira kw'inshingano nyinshi cyane nzi ufite uyu munsi zo kwita ku muryango, kutahagaritse umurimo w'Imana, wakomeje umuhamagara. Imana ibahereze umugisha. Umwete wawe, ubutwari bwawe, ubwitange ubwira, guca bugufi bikuranga, gusenga no kwizera nibyo bitumye ubwira kuri kino gikorwa. Imana ibahereze umugisha. Njyewe bwanjye n'abana bacu dufite gushima nawe. Murakoze cyane. Iyi ni impano ntoya naguteguriye y'urwibutso yo kugushimira. Urabizi ko ibyo mfite ni ibyawe, ntacyo mfite naguhereza, ariko urumva ko ngushimiye kandi nshimiye ubwitange bwawe, nshimiye umuhamagaro wawe, kandi nzakomeza gusapotinga ministry Imana ashyize mu rugo. Imana iguhereze umugisha. Dukomeze kugira umugoroba mwiza twese. Yesu ashimwe. Ndabaza najya Amashyi yanyu ari he? Uwo ni umutware wa Jesca
waduteranyirije hano reka aho ari yumva impundu zacu reka aho ari yumva urukundo rwacu reka aho ari yumva amashyi reka urukundo rwacu rumugereho aho ari. Come on guys, one more time, one more time, one more time. Abakaba ari umugisha Imana yahaye Jesca n'umutware we, ntitwabishimira Imana. Ni ukuri koko yaramubonye mu gihe cyo kubyara, Imana yamuhaye abana beza, murababona. Munyemere tubashimire Imana. Haleluya, amen. Alright, twongere andi mashyi bigendera babubure. Muze muri beza, murasa n'Imana, muri beza cyane. Tubongere andi mashyi menshi cyane. N'umutware wa Jesca aho ari yumve ko tumukunda.